Ndabasuhuje nabashimira ko mukomeje gukurikira gahunda za TV1 n'umwanya w'amakuru arambuye na makuru kandi agiye kugaruka kuri izi ngingo zikurikira. Banki Nkuru y'u Rwanda BNR iratangaza ko yagumishije igipimo cy'inyungu fatizo kuri 6.7% mu rwego rwo gukomeza guhangana n'izamuka ry'ibiciro ku masoko. Iyi banki kandi ikavuga ko ibi bizatuma umuvuduko w'izamuka ry'ibiciro utazahinduka muri uyu mwaka wa 2024 na 2025. Mu gihe mu bice bitandukanye by'akarere ka Gisagara hamaze iminsi humvikana abaturage bashinja abo bita abakiriye gufata ubutaka bwari busanzwe bukoreshwa mu buhinzi bakabuteraho amashyamba. Umuyobozi w'akarere ka Gisagara yategetse ko ahategwe ayo mashyamba hose ahita arandurwa. Naho mu murenge wa Remera mu karere ka Musanze hari abaturage bavuga ko batishoboye ariko ngo bakaba bakomeje kubura ubufasha bwa leta bubakura mu bukene bitewe n'uko hakigenderwa ku byiciro by'ubudehe hagenwa abaturage bafashwa na leta. Hanze y'u Rwanda kuri wa kane abayobozi muri Palestine batangaje ko umubare w'abamaze kugwa mu ntambara ishyamiranije Israel n'umutwe wa Hamas muri Gaza wageze ku 44 kuva mu kwezi kwa 10 umwaka ushize. Bahaye ikaze nanone ngiye mugiye kubana muri aya makuru ndi Hope Sengabo ikizere. Banki Nkuru y'u Rwanda BNR iratangaza ko yagumishije igipimo cy'inyungu fatizo kuri 6.7% mu rwego rwo gukomeza guhangana n'izamuka ry'ibiciro ku masoko. Iyi banki kandi ikavuga ko bizatuma umuvuduko w'izamuka ry'ibiciro utazahinduka muri uyu mwaka wa 2024 na 2025. Savio Kwizera araturamburira iyo nkuru. Icyorezo cya COVID-19 ndetse n'intambara zitandukanye ku isi by'umwihariko y'u Burusiya na Ukraine ni bimwe mu byatumye ubukungu bw'isi bujegajega ndetse ibihugu byinshi bigerwaho ingaruka utaretse n'u Rwanda. Gusa uko hagenda hafatwa ingamba, Banki Nkuru y'u Rwanda BNR ivuga ko mu Rwanda ubukungu bwazahutse nk'uko bisobanurwa na John Rwangombwa, guverineri wa Banki Nkuru y'u Rwanda. Tugiye ku bukungu bw'u Rwanda yo nyirizina, tubona ubukungu bukomeje kuzamuka neza. Imibare twabonye uyambwe bibiri bya mbere bitangwa n'ikigo cy'ibaruramibare cyagaragaje ko ubukungu bwari bwateye imbere hafi 9.8% mu gihembwe cya kabiri n'9.7% mu gihembwe cya mbere. Iyo turebye twebwe imibare dukurikiranira hafi igihembwe cya gatatu nacyo twiteze ko ubukungu bwateye imbere ku buryo bushimishije. Gusa nubwo hishimirwa ko ubukungu bw'u Rwanda bukomeje kuzamuka, buracyakomwa mu nkokora no kuba ibitumizwa mu mahanga bikiri byinshi ugereranije n'ibyoherezwayo. Ibi bikaba bikomeje gutuma ifaranga ry'u Rwanda rita agaciro. Ariko kubera ko ibyo dutumiza amahanga ari byinshi cyane ugereranyije n'ibyo twohereza amahanga, nubwo ibyo twohereza amahanga ku ijanisha byazamutse kurusha ibyo dukurayo, ariko icyuho cy'ibi hagati ya ibyo cyakomeje kuzamura ibyo dukora amahanga byo amafaranga ni menshi cyane. Ndetse unarebye amezi 9 ya mbere y'uno mwaka ibyo twoheza amahanga byarazamutse 4%, ariko ibyo dukura amahanga byazamutse kurushaho kuri 6.7%. Icyuho kizamuka kurushaho kuri ibi rero byagize ingaruka ku isoko ry'ivunjisha mu gihugu cyacu, kuko amafaranga twakira nayo dukeneye gutumiza ibintu hanze ayo dukeneye abaye menshi kurusha ayo dukura hanze. Bituma ifaranga ryarataye agaciro ho 8.4% mu mezi kugeza ejo ku itariki 20 z'ukwezi kwa
kwa 11. Kubijyanye n'ibiciro ku masoko, Banki Nkuru y'u Rwanda itangaza ko umuvuduko w'izamuka ry'ibiciro wagabanutse ukagera kuri 4.1%, uvuye kuri 5.1% mu gihembwe cya kabiri cya 2024. Mu gukomeza gushyigikira ko umuvuduko w'ibiciro utazamuka, Banki Nkuru y'u Rwanda ikavuga ko yagumishije igipimo cy'inyungu fatizo kuri 6.5% mu mezi atatu ari imbere. Ikindi dukurikirana hafi nka Banki Nkuru y'igihugu ni umuvuduko w'ibiciro ku masoko. Iyo turebye muri bihembwe bibiri bitatu bya mbere by'uyu mwaka, umuvuduko wagiye hasi cyane. Igihembwe gishize byari kuri 4.1%, biri mu gipimo twifuza kitagombye kurenga hagati ya 2 na 8%. Ariko kubera ko bitagenze neza imvura mu burasirazuba, tubona bizagira ingaruka ku biciro by'ibiribwa bimwe, cyane cyane nk'ibigori n'ibishyimbo muri iki gihembwe cy'ihinga cya sezo kizitangira mu kwezi kwa 11 kugera mu kwezi kwa mbere kwa kabiri. Kubera iyo mpamvu twabaye duhagaritse kumanura kwa urwunguko rwa Banki y'Igihugu twari twatangiye mu bihembwe bibiri bishize, twerekera kuri 6.5% twari twayishyizeho mu kwezi kwa 8, kugira ngo tubanze tumenye neza aho bigana iby'ibiciro by'ibiribwa bitewe n'uko umusaruro uzaba uhagaze. Izamuka ry'ubukungu bw'u Rwanda muri 2024 ryatewe ahanini n'urwego rw'inganda ndetse n'urwa serivisi zazamutse cyane, utibagiwe n'ubuhinzi bwazahutse ugereranije n'umwaka ushize. Ariko kandi byitezwe ko urwego rw'ubuhinzi ruzazamuka gahoro bitewe n'umusaruro uringaniye wabonetse mu gihembwe cy'ihinga B nyuma y'umusaruro mwiza wabonetse mu gihembwe cy'ihinga A. Savio Kwizera, TV1. Naho mu murenge wa Remera mu karere ka Musanze hari abaturage bavuga ko batishoboye, ariko bakaba bakomeje kubura ubufasha bwa leta bubakura mu bukene bitewe n'uko ngo hakigenderwa ku byiciro by'ubudehe hagenwa abaturage bafashwa na leta. Peter Clever Nizeyimana araturambura iyo nkuru. Nta kintu naje kwembaza ku murenge nako kagari ngo bagire icyo bamurira. Kubera iki batakigukorera? Baravanga ni mu cya gatatu. Nanje ni mu cya gatatu nta bufashane nabona kuri leta. Abavuganye na TV na Radio 1 ibi bitangazamakuru byabasanze mu kagari ka Murwa mu murenge wa Remera mu karere ka Musanze. Aba bavuga ko batishoboye ku buryo no kubona ibyo kurya imwe ku munsi bibagora. Nk'ubu ngubu nanje njyaga rimwe mu munsi kandi uri kureba ukuntu meze. Kurya rimwe ku munsi se biterwa n'iki? Ni imibereho mibi. Nuko ni imibereho mibi nk'ubu ngubu. Bavuga ko kugira ngo babe bava mu bukene barimo ari uko bahabwa inkunga ya leta ifasha abaturage kwivana mu bukene nk'imirimo y'amaboko muri VUP. Ubwo rero wana tubonye nk'imirimo ba leta ikaduha imirimo, twamara kubona imirimo tukakora, twamara gukora nako tukiteza imbere. Ariko iyi mirimo n'indi nkunga ya leta ngo ntibashobora kubihabwa kuko bari mu cyiciro cya gatatu cy'ubudehe. Gusa kuri kunde bagucubanze mu cya gatatu. Icya gatatu ntabwo ngikwiriye. Ubu VUP sinagenda hariya ku murenge ngo mvuge ngo barampa akazi. Ntako bama. Kuriwe bitewe n'imibereho mibi kwa mugani, ntako nakwiyambaza ngo ngende ngo barampa akazi, barashobora kumbwira bati uri mu cyakabiri. Kandi no kubona mituweli nkabona mituweli bingoye. Ino ni ku byiciro bagendera. Gute rero? Kuko ikintu cyose hari ipfu batanga zashisha kibone n'iki ntawayibona utari mu cyiciro cya mbere n'icyakanga. Babwiye TV na Radio 1 uko ibyiciro by'ubudehe bikigenderwaho aha batuye bagena abahabwa inkunga za leta, ariyo mpamvu birengagijwe gufashwa. Ibyo kugira ngo tubone ubuvugizi bekuza baravuga ngo uriya muntu ari mu cya gatatu, kandi nubwo ni mu cya gatatu ntawe nishoboye, njyaga rimwe mu munsi. Nkaho wanda batavuze bati wendera katumuha akazi kamufashe, ngire kwa kutanga mituweli ngo nyitangire ku gihe, na twa tundi mvuye nkuya muri VUP mvuye ngo ngiye kugura amakagurube nakaga koko kaneza imbere, ariko bakavuga ngo ni mu cya gatatu kandi washubuze. None si byiciro biracyagenderwaho hano? None ko ibyiciro bitakigenderwaho kuko nta kintu naje kwembaza ku murenge nako kagari ngo bagire icyo bankorera. Kubera iki batakigukorera? Baravuga ngo ni mu cya gatatu. Nanje ni mu cya gatatu nta bufashane nabona kuri leta, buretse ishiga nabonye rimwe gusa. Kubera ko nyine impamvu navuga ngo biracyagenderwaho. Ibiki? Ibyiciro by'ibyiciro by'ubudehe. Nabwo natwaye inda ngira abana babiri, ngira ikibazo cyo kubura amashereka. Umudugudu ho baranyandikira ngo ningende ku murenge bamufasha, ngezeyo bati uri mu cya gatatu basubiye muri mashini, bavuga ngo nta bufasha bamu. Ndaza ubwo nyine abana babahugura icyo niyo mpamvu igiciro bikigendera. Icyifuzo cyabo ngo ni uko kugendera ku byiciro by'ubudehe byavaho burundu, hagafashwa umuturage ukeneye ubufasha hatitawe ku cyiciro arimo. Ikintu twakwifuza ni uko byavaho twese tukaba abanyarwanda bamwe, bagafasha abantu batarebeye ku byiciro. Nese mu bazize mu cya gatatu kabona n'ingishingu kuko nta kintu nari mfite, mbari bagendeye kuki.
Bwana Twizerimana Clément uyobora umurenge wa Remera mu karere ka Musanze mu kiganiro nagiranye na TV na Radio 1 ku murongo wa telefone ntiyemeranya n'aba baturage bavuga ko ibyiciro by'ubudehe bikigenderwaho mu murenge batuyemo wa Remera. Ya uretse nange yagishira n'umuyobozi w'akagari n'undi mukozi twaba dukorana ku rwego rw'umurenge ariko ikiciro cy'ubudehe ntago kikiri imbogamizi rwose ku mitangire ya serivisi. Nubwo ubuyobozi bw'umurenge wa Remera mu karere ka Musanze budahuza n'abaturage ku byo bavuga ko mu gutoranya bahabwa inkunga za leta hagenerwa ku byiciro by'ubudehe, kugeza ubu aba baturage bavuga ko bari mu cyiciro cya gatatu ariko kandi bikagaragara ko batishoboye. Nubwo bari muri icyo cyiciro nta nkunga ya leta ibafasha kwivana mu bukene barabona. Igisubizo babona gikwiye ngo nuko ibyiciro by'ubudehe byakurwaho ntibyongere gukurikizwa hatoranywa abaturage bafashwa. Peter Crevanize y'Imana, TV1 mu murenge wa Remera mu karere ka Musanze. Namakuru arambuye mukomeje gukurikira. Mu gihe mu bice bitandukanye by'akarere ka Gisagara hamaze iminsi humvikana abaturage bashinja bo bita bakire gufata ubutaka bwari busanzwe bukoreshwa mu buhinzi bakabuteraho amashyamba. Umuyobozi w'akarere ka Gisagara yategetse ko ahatewe ayo mashyamba hose ahita arandurwa. Hirwa Benjamin mu nkuru irambuye. Kimwe no mu bindi bice by'igihugu byagiye byumvikanamo iki kibazo, hari abaturage bo mu karere ka Gisagara nabo mu bihe bitandukanye bagiye babwira TV na Radio 1 ko babangamirwa nabo bita bakire biganjemo abadatuye muri ibyo bice ariko bahafite ubutaka bagahitamo kubuteraho amashyamba nyamara ubundi ngo bwari busanzwe buhingwaho. Ibi ngo bikabagiraho ingaruka kuko uretse guhomba umusaruro wavaga kuri ubwo butaka ngo n'ubundi buhasiga rusange umusaruro wabwo utuba kubera konerwa n'amashyamba. Nimusanga amashyamba yaha ari uruvange usanga ahingwa mu buryo budasobanutse. Kasanga sese kanza hantu hagati y'imirima hagati y'ingo kabona ni ibintu bidasobanuye. No muri uyu mudugudu harimo abagura ubutaka bakagura n'akantu gatoya hagati y'imirima bahinga bagata batera mishyamba. Ari ukubuturanye n'umukire aho hantu hakabara ahantu hakagombye guhingwa wa mukire akaza akajya ajya nk'imbere y'irembo bakabagotesha amashyamba. Kubera ko bari abakire abakozi barahembwa na leta baragira gute barashyira ku mutungo w'amashyamba gusa ibindi byose bamaze kubigeraho bakareba nk'uriya mukenera agasigara anagana abantu akagombye guturwa bo bakayiterera amashyamba. Ni ukuri hantu hari amashyamba tumerewe nabi ntabwo tukeza urabyuka ufite ubwoba n'igisambo kije kukwiba ntiwabona aho kirengeye kandi iyo mirima ayo mashyamba ari hagati y'ingo gutya y'ingo rwose kandi n'ay'abakire twose nimuturwaneho nicyo kiduteye inzara. Hagati y'imirima ishyamba rijya ku musozi kure ariko rive mu mbibi z'umurima w'umuntu twapfuye pe mu murima ahingwaga bayimarisha amashyamba uba wimutse ukavuga ngo urimutse ubonye ubushobozi uragiye nta handi hawe heza wajyanye n'umuntu ushize uhateye ishyamba. Hagati y'imyaka wa wundi wasigaye pe inzara imwicirire kweza nimutubahire abavugizi. Iki ni ikibazo kandi cyongeye kugaragazwa n'abatuye umurenge wa Gikonko muri aka karere ka Gisagara maze umuyobozi w'aka karere Bwana Rutaburingoga Jerome ahita ategeka ko hatewe amashyamba muri ubwo buryo bwose ahita arandurwa kuko byaba ari uguteza abaturage inzara. Hari ikintu cyavuzwe ngo abishoboye baragura ahantu mu buhinzi bakahatera amashyamba ibyo bintu ntibihagarare. Ndasaba arandi ahantu haterwa amashyamba harazwe ariko mu mirima myiza ntago bayiteramo iki amashyamba byaba ari uguteza inzara. Ubwo n'ahantu mwasanga barabiteye mu birandure tuze gushaka uburyo tubikuramo abyumvise murebe cyangwa cy'ubutaka buri cyangombwa gifite ahantu h'amashyamba kikagira n'iki n'ubutaka bwo guhinga. Ntabwo rero wafata ahantu heza kubera ko utahatuye ngo uhagure uhite uhatera iki ahagari ibyo ibyo yaba ari imikoreshereze mibi y'iki y'ubutaka. Abaturage bavuga ko benshi mu bahitamo gutera amashyamba muri ubu buryo ari aba bafite ubundi buryo bw'imibereho butarambirije ku buhinzi nyamara ibi ngo bikagira ingaruka zikomeye ku mibereho y'abaturage muri rusange mu buryo bwo gutubya umusaruro uhereye ku kugabanya ubutaka buhingwa ariko n'ubusigaye ntibutanga umusaruro uhagije kubera gukikizwa n'amashyamba. Hirwa Benjamin, TV1 mu murenge wa Gikonko mu karere ka Gisagara. Arakoze cyane. Naho guhatangazwaga ibyavuye mu bushakashatsi bwa 11 ku gipimo cy'imiyoborere mu Rwanda, urwego rw'igihugu rw'imiyoborere RGB rwasabye inzego z'ibanze kwimakaza gukorera mu mucyo muri gahunda zifasha abatishoboye kuko ngo inkingi yo kuzamura imibereho myiza y'abaturage ari ifite amanota make. Jean Baptiste Nkurunziza araturamburira iyo nkuru.
Hirya no hino mu gihugu abaturage bumvikana banenga muri zimwe gahunda za leta zigamije kubateza imbere ndetse mu bihe bitandukanye baganiriye n'ibitangaza makuru bya TV na Radio 1 bagaragaje birantega muri izi gahunda zo guteza imbere imibereho myiza y'umuturage mu gihe hamwe batishimiraga gahunda za gira inka na VIP n'abaturage barahari nta nka mfite none se nyine wabutagira ikintu cyikurengera ntupfe hatanga amahene ngo ngiwe ntayo ngomba kubona nuko banje kudufasha kandi bareba dushaje kandi abandi babafasha nabaho ntayo njya mbona iyo ngoboka kurundi ruhande bo bagaragazaga ko ibikorwa remezo bikiri bake kandi byakabaye bigira uruhare mu kubateza imbere transfo twarazibonye amapoto twarayabonye rutsinga runini twararubonye ariko insinga ntoya ndetse n'ama cash power ibyo nibyo twibaza ukuntu byaba byaragiye muri iyo myaka yose nahitwa ku nkombo muri arageze hakurya y'ikivu twe turi mu marembo ya Kigali ni mutubarize namwe nko mwabibonye nago muhandi umeze neza mwibiraro mwagiye mu bibona namubganye muvuga ko mutageza aho mwajyaga ukishanga cyararaye iki cyose kiraho ntacyo kimaze nibyo byose byarangitse kubera ko amazi yuzu twahinga ibirayi bikuzura tukagira igihombo si burundu no kirimo gufusa nacyo nago gitanga umusaruro kuri uyu wa kane tariki ya 21 kwezi kwa 12/2024 urwego rw'igihugu rw'imiyoborere mu Rwanda RGB nibwo rwatangazaga ibyavuye mu bushakashatsi bwa 11 ku gipimo cy'imiyoborere mu Rwanda mu nkingi 8 bushingiyeho inkingi y'umutekano ku nshuro ya 11 yongeye kuza ku isonga ku gipimo cya 93 n'ibice 82% naho kuri iyi nshuro inkingi yo kuzamura imibereho myiza y'abaturage niyo ifite amanota make kuko iri ku gipimo cya 75.21%. Depite Muhakwa Valence akaba na vice perezida wa mbere w'ishyaka riharanira demokarasi n'imibereho myiza y'abaturage PSD asanga kugira ngo abaturage bishimire ko imibereho myiza yabitezwe imbere hakenewe imbaraga mu kubafasha kunoza umurimo tekano buriya ni ikintu gikomeye uravuze tubivuze iki ku gihugu nk'u Rwanda ubuzima bw'igihugu bushingiye ku mutekano ariko buriya icyo babivuze no kuvuga ngo abashoramari bizera umutekano w'igihugu hanyuma bagashoramo imari imibereho myiza buriya ijyana no guhugura abaturage cyane cyane mu buryo banoza umurimo yaba imirimo isanzwe ihemberwa ariko n'imirimo ya abanyarwanda benshi bakora ijyanye n'ubuhinzi n'ubworozi kuko buriya ni kimwe mu bituma imibereho myiza yigira imbere umuyobozi mukuru wungirije w'urwego rw'igihugu rw'imiyoborere mu Rwanda Dr. Usengumukiza Felicien agaruka ku kuba inkingi yo kuzamura imibereho myiza y'abaturage ifite amanota make yasabye inzego zibanze kwimakaza gukorera mu mucyo muri gahunda zifasha abatishoboye kuko ari byo byazamurira amanota y'inkingi ko nk'ubushakashatsi dukora aho tubaza abaturage uko bashima serivisi bahabwa n'imiyoborere mu nzego zibegereye bigaragara yuko koko muri icyo cyiciro hakirimo icyo babona kirimo akarengane kimenyane na ruswa no kudakorera mu mucyo nibyo bagaragaje cyane cyane muri zo gahunda zo kuzamura abatishoboye cyane cyane nko muri gahunda ya gira inka kuza gahunda ya VUP biriya byose nibyo abaturage batugaragarije ko bikiri hasi ugasanga koko natwe tubitangarije inzego zibanze tubasaba gushyiramo imbaraga kugira ngo tuzamure icyo gipimo ndetse no gukora mu mucyo nabyo bizamuka nkuko hari byiciro byinshi bishimishije kuri iyo muri iyo nkingi ubushakashatsi bwa 11 ku gipimo cy'imiyoborere mu Rwanda bwagaragaje ko mu nkingi 8 iyo umutekano iza kwisonga ku gipimo cya 93.82% ikurikirwa n'iyubahirizwa ry'amategeko riri ku gipimo cya 88.51% naye inkingi y'ireme ry'imitangire ya serivisi niyo kuzamura imibereho myiza y'abaturage nizo zifite amanota make kuko ziri ku gipimo cya 75% ni mu gihe mu bipimo 35 byasuzumwe muri ubu bushakashatsi ibigera kuri 22 biri hejuru ya 80% naho 13 biri hagati ya 67% na 79% Jean Baptiste Nkurunziza TV1 Reka dukomeze n'amakuru arambuye bamwe mu bashoferi batwara taxi mu ntara y'Amajyepfo baravuga ko babangamirwa no gucibwa amande n'ikigo ngenzuramikorere RURA kuko ngo batwaye abagenzi aho bitemewe gutwara nko mu bice bya Kamonyi bakabwirwa ko hafatwa nk'umujyi wa Kigali kandi naho ngo hari mu nzira bakoreramo igana mu Majyepfo ndetse banabyemererwa n'uruhushya rwa RURA bafite Kamere Ndikumana arakomeza n'inkuru irambuye ateze imodoka yihuta ashaka gusiga ku Ruyenzi icyo gihe tuhasanga umukozi wa RURA akadufotora bakaduca amande angana n'100,000 cyangwa se 200,000 kandi aho bitemewe dufite twebwe impapuro baduha RURA iduha autorisation
iduha yo gucaho hano aba batwara tagisizwe nka twegerane berekeza mu ntara y'amajyepfo n'uburengerazuba bavuga ko ingendo bemererwa ku mpushya zerekeza mu majyepfo ariko ngo bakagira ibibazo mu bice by'akarere ka Kamonyi hafi ya Kigali nka zabishenyi ngo iyo harushyizemo umugenzi abakozi b'ikigo ngenzura mikorere rurango babandikira amande nyamara kandi ari inzira y'umuhanda banyuramo banafitiye uruhushya nk'uko babisobanura bavuze ko ngo kuva bishenyi kugaruka ruyenzi na ka muhanda ngo ari abagenzi b'umujyi agomba gutwarwa na bisi z'umujyi wa Kigali duhanirwa gutwara abantu babishenye giye turi kuva mu nce za majyepfo izarizo zose muri gare havamo abantu mu modoka yawe ugasanga niyo bavuyemo hanze urana ho muri cyane ku modoka y'inyuma yari kuvamo banza gutanga umwanya muri minibisi bandika yiko sanga gutwara umugenzi ngo gufata umugenzi aho bitemewe kandi aho bitemewe dufite twebwe impapuro baduha ruri duha autorisation iduha yo guca aho hano twe tukibaza niba dufite kontere dufite autorisation yo kuva muhanga hanje autorisation yange ni kuva muhanga ugera Kigali na Kigali muhanga nyabugogo niba mfite autorisation iva muhanga Kigali umuntu wabishenye ni wahafata umuvandimwe wawe avuye nko kwivuza mu maso agiye Kigali ntiwemerewe kuhamufata kuko iyo umufashe baraguca amande bashaka imodoka bakayifunga ushinzwa ngo nuko ngo dutware abo bantu ba kandi twe turabyemererwe kuko rura yaduhaye utilisation ituruka ikigali igana Rusizi cyangwa se Gasarenda ntago ihera rero bishenye isubira Gasarenda ahubwo ihera ikigali ijya Rusizi donc iyo mukiriya aje kutugana yabagiye bishenye twebwe dusa naho tuba tubangamye kuri abo bagenzi babita ko ari abagenzi ba bisi ibintu biramandiye umurengera bacibwa arimo no gufunga imodoka zabo ngo bibakenesha n'imiryango yabo bakifuza gusobanurirwa neza uko bagomba gukorera muri uyu muhanda bahawe mu burenganzira ariko mu bice bimwe byawo bakabuzwa kuwukoreramo barenganywa cyane bubahashyira abantu babona ukuyemo umuntu nko kuruyenzi cyangwa se bishenyi bagafotora kweza SMS kuri rura ikaduca amafaranga none se ntidufite autorisation rura yaduhaye itwemera gutwara abo bantu bose autorisation iva ko guhera Nyabugogo igana Rusizi cyangwa se Gasarenda cyangwa se Huye ntago bivuze rero ko ari guhera bishenyi usubiza hirya ni ikibazo gikomeye cyane kuba baguciye amande ibihumbi ijana ntimanaretse nibura ngo ujye kuyashakisha uri nakora wowe bafashe n'imodoka yawe yakomeje kujya kuyashaka bakagufunga bakayifunga iminsi 15 urambwira ko si ayo mafaranga araho twayateruye twayabitse se ku buryo tujya kuyashaka ngo tuze twishyure kuko twebwe dufite autorisation iva I Kigali Nyabugogo ikagera I Rusizi ikagera I Butare na Nyanza na Muhanga bivuga ngo nani babashaka kandi gukora ibyo ngibyo bakagombye kubanza bakazenda muri gare bakaganiriza abashoferi autorisation za baduhaye bakaduhiza ikatira bishenyi tukamenya ko tuzadukatira bishenyi tukamenya ko gari yacira ibishenyi ibyo by'amande natwe tukabireka tukabivaho ugasanga imodoka yagakwiye kuba ishaka nayo mande baguciye niyo baba niyo baba bo babifite mu mishinga yabo barayifunze ugasanga uri guhiga amafaranga yo kuguza amafaranga irya no hino yo kwishyura rura kandi wawe n'umwana wawe yabuze amafaranga y'ishuri kwagerageje no kumenya icyo urwego ngenzura mikorere rura ruvuga kuri ibi bibazo by'abatwara taxi muri uyu muhanda wa majyepfo batwemerera kuza kutuvugisha gusa bigeze ubwo twatunganyaga iyi nkuru bitarakunda ariko kandi tukazaba tuyigarukaho uru rwego rura niruboneka aba bashoferi ngo amatagisi batwara bavuga kugereranyije ibyo bakorerwa n'amafaranga bako mu muhanda ngo babona bari kunanizwa bagasaba ko ibi bibazo byabo byahabwa umurongo aho gukomeza kubahombye tubona ko bashaka kutwirukana kudukura mu muhanda deja ariko niba bashaka kudukura mu muhanda bakadukuyemo neza arakoze cyane polisi y'u Rwanda yatangaje ko mu mukwabo yakoze mu murenge wa Rusororo mu karere ka Gasabo yataye muri yombi abantu batatu bari mu itsinda ry'abakekwa mu bikorwa by'ubujura n'urugomo aba ngo bakaba bari banaraye bateye umucuruzi w'akabari baramusahura ndetse basiga banamukubisi ni mu nkuru ya Dedo Nenshimiyimana
Mu ijoro ryakeye kuri wa gatatu tariki 20 z'ukwa 11/2024 ngo itsinda ry'abajura ryagiye mu kabari k'umucuruzi ukorera hazwi nko kuri Goro mu kagari ka Kinyana mu murenge wa Rusororo mu karere ka Gasabo bafata inzoga baranywa batangira no gusahura ibintu birimo n'imihuro badukira nyira ku kabari barakubita icyakura ngo abasha kubacika ariruka baraye bagiye igicaca batera umuntu ufite butiki baramufata bamusatura umutwe barangije bafata inzoga ngo za bazoka barazimanukana bamanukana n'imihoro kuko bamanukiye iwacu mu cyabatanze bamanutse saa 10 ariko ubwo nkigera mu murima nge nabonye abantu benshi bagera muri 12 bafite imihoro bafite n'ubucupa bagenda banko nabonye mu muntu witwa Kazehe mbona mu muntu witwa Hakora nabadodo iki gikorwa cyatumye inzego z'umutekano zizindukira mu bikorwa byo guta muri yomba babiganjemo abasanzwe bamenyerewe muri aka gace mu bikorwa by'urugomo ndetse n'ibindi bigize ibyaha nko gusambanya abagore ku gahato TV na Radio 1 byageze mu isantere yo mu Karambo mu kagari ka Mbandazi aho aba batahukiye mu gitondo cyo kuri uyu wa kane bisanga bamwe bamaze gufatwa abandi birutse bacikira mu mabanga y'imisozi ya Gikomero polisi n'izindi nzego bikiri kubashakisha umuvugizi wa polisi mu mujyi wa Kigali CIP Sigahunzire yabwiye TV na Radio 1 uko muri uyu mukwabo polisi yafashe abantu batatu abandi bakaba bagishakishwa bafashe batatu abandi baracyashakishwa ariko bamaze kumenya amazina yabo kugira ngo nabo bafatwe tukaba rero ngo tubafata nk'abantu bakoze igikorwa cy'ubujura ndetse n'urugomo urwo rugomo rwakozwe rute urugomo nuko nyirakabari agerageje kubabaza ko muntwarira ibintu bagerageza kumukubita ariko tumara kubafata tuzakora iperereza ryimbitse turebe igikorwa bakoraga ese ibyo by'ubugomo mu buryo barukoragamo usibye ibi bikorwa byabaye muri iri juru ngo iri tsinda risanzwe ryarayogoje umutekano muri aka gace aho abaririmo ngo badatinya kwambura abaturage no gufata abagore ku ngufu ariko abaturage bagashyira mu majwi cyane uwitwa Badudu ngo ari nawe kizigenza mu bo bahuriye muri ibi bikorwa Badodo yaba imbandazi yaba hehe hose Badodo yabicikishije Badodo n'ukwiba yakiba n'ibiyobyabwenge aracuruza arica abana bose aranyura hakagira uti agasamba banye umubyeyi hari umubyeyi wimutse hano muri Karambo yaramusambanyije arangije afata icupa rya energy amucengeza mu ndangagitsina kiwe bose mudufashije umuntu Badodo nk'ubu ejo bundi yamfatiye umugabo aramukubita akizwa umugabo w'iwanjye akizwa n'umuntu aravuga ati uyu musaza kucyumukubita ngo nge ndashaka kumwica nkamukuraho umva Badodo mana yo mwijuru nsabye imana yo mwijuru n'ubuyobozi Badodo yafatwa amakuru abaturage batanga ngo nuko mu gufata aba bakekwaho ibikorwa by'ubujura n'urugomo habayeho no kurasa mu kirere kugira ngo bacururutswe kuko ngo bashakaga gusagarira inzego zari mu kazi nk'aho hari umunyerundo bari bafashe bagiye kumutima umupolisi umwe yarashe barirukanka uwo witwa Hakora baramufasha habayeho no kurasa barashe amasasa abiri abaturage bifuza ko ibikorwa nk'iki cyabayeho byahoraho ariko ngo hakajya hanabaho guhana bafashwe kuko ngo kubarekura bitanateye kabiri biri mu byo basanga bitiza umurindi ibikorwa by'urugomo bitajya byiburira muri aka gace barabafunga bakabafungura bakagaruka bakadutegera mu mayira ntitujya mu isoko ngo dutahe ducuruje turabona butangiye kwira tugateza ibintu tugataha niba umuntu akoze viyori akayikora umuntu w'umumama agafata icupa kari museseka mu gitsina bakamujyana atamaze icyumweru bakamugarura twibaza impamvu agarutse twebwe ku ruhande rwa polisi yigatanga ihumure nibatuze nibaryame bashinzire umutekano barinje ababijya abafite mu ruhare ababijandikamo tuzabafata kandi bazahanwa bikomeye Dieudonné Nshimiyimana TV 1 Mwandi makuru ubuyobozi bw'inzego zibanze mu ntara y'Iburasirazuba burasaba urubyiruko kugira umuhate wo kubyaza umusaruro amahirwe rushyirwaho mu kugira ubumenyi kucyabateza imbere aho kwishora mu ngeso mbi zibakururira ibibazo hari mu gikorwa cyo gutaha ikigo cy'urubyiruko cyubatswe na Croix Rouge y'u Rwanda mu murenge wa Mwurire akarere ka Rwamagana Erwa Isengwe arakomeza n'inkuru irambuye Ingeso mbi zirimo kubatwa n'ibiyobyabwenge ubusambanyi no kwiyandarika ni kimwe mu by'urubyiruko rudafite akazi ruvuga ko rwisangamo ngo kuko nta kindi cyo guhugiraho kiba gihari
mu murenge wa Mwurira karere ka Rwamagana abo urubyiruko baganiriye na TV na Radio One babihamirije ko ari ikibazo gikunze kuhaboneka cyane nk'umubare w'abana b'abakobwa batwara inda z'indaro bakiri bato ugenda urushaho kwiyongera n'ibindi nk'abana b'abakobwa batubwiye ko bishe ari ikigo gishinzwe urubyiruko hari ukuntu bahura n'ihohoterwa twabura ukuntu tugera ahantu hafi ugasanga ikibazo kibereye hano ugasanga kujya hejuru biragoranye ugasanga ikibazo kirazinzize benshi na benshi basangaga nyine babirimo abamwe basinze abandi basambanye ntibabimenye mu guhangana iki kibazo umuryango utabara imbabare kuri Waruje y'u Rwanda wubatse ikigo cy'urubyiruko kizajya gifasha mu kwigisha ikoranabuhanga urubyiruko gutanga ubumenyi na serivisi bijyanye n'ubuzima bw'imyororokere ku bangavu guteza imbere impano mu rubyiruko mu mikino itandukanye n'ibindi ibyo uru rubyiruko ruvuga ko bizabafasha cyane rwose nk'ubu nkanjye tuzi ko twajyaga ku murenge kugira ku bone sare ku murenge harimo urugendo kuva hano ugera intunga harimo urugendo uvuga ngo tugiye kujya kuri sare duhure n'urubyiruko byatugoraga cyane ariko ubu hano tugiye kubona ukuntu tuzatuganira tubona abayobozi batuganirize tugikeneye cyane kuko hari abantu bakundaga kuremba bakabura ukuntu twabafasha batabasha kubona ukuntu babona amaraso ariko iki kigo kuba cyaratwegereye twishimye cyane kuko baduhaye n'akazi ubuzima burahinduka cyane muri twebwe ni nako kandi babwiye TV na Radio One ko ubumenyi bazahakura biteguye kubusangiza na bagenzi babo kubizeza abayobozi baduhaye nkatwe nk'urubyiruko tugiye gushishikariza abagenzi bacu tubona baba bari mu biyobyabwenge cyangwa se abandi bahohoterwaga natwe tubiye ijisho ryabo nitubona hari ahantu urubyiruko ushatse gutana tubashe kwicira akajisho abayobozi bacu babashe kutugeraho baze batuganirize natwe biradusaba kongeramo imbaraga tukajya dufasha abagenzi bacu kuko batuzana iterambere umuyobozi w'umuryango utabara imbabare kuri Waruje y'u Rwanda Karasira Wilson agaruka ku mpamvu batekereje kubaka iki kigo mu murenge wa Mwuriri akarere ka Rwamagana n'umusaruro bakitezeho twabitekereje muri politiki ya leta yo gufasha urubyiruko mu gihugu cyacu murabizi nkuko igihugu cyacu gihora gitekereza ku rubyiruko n'amaboko y'igihugu ariko urubyiruko rwacu muri iki gihe rugarijwe n'ibintu byinshi bitandukanye harimo ibiyobyabwenge guterwa inda ku bana bakiri batoya bataragize imyaka y'ubukure ibyo rero bizatuma urubyiruko ruza rwisanga muri iki kigo kugira ngo rubone aho rwidagadurira abajyaga barangazwa mu gihe cy'ibiruhuko baze bagere muri iki kigo noneho hari abafashamyumvire babihuguriwe babifitiye ubushobozi batanga inama kuri kubijyanye no kwirinda ibibazo urubyiruko ruhorana naho guverineri w'intara y'iburasirazuba Pidance Rubingisa ashimira uruhare rwa Croix Rouge y'u Rwanda mu bikorwa by'iterambere by'umwihariko iby'urubyiruko maze asaba abegereye iki kigo kukibyaza umusaruro nk'uruhare rwabo mu gutuma intego zacyo zigerwaho ndetse ni na gahunda umurongo ugiye gucyafashe kugira ngo ibikorwa by'imikino by'imyidagaduro bijye mu baturage aho tujya tugira koko abakobwa baterwa inda zitateganijwe cyangwa se n'abahungabanywa bikaba byavamo kubangiriza ubuzima imbaraga ubu turi kuzishyira mu gukumira yumvikane ko tutazajya tujya gusa kuzimya umuriro gukemura ikibazo cyamaze kuba reka tujyanemo mu gukumira kandi tujyanemo n'uriya bireba hari undavuga urubyiruko babigizemo uruhare mu zindi serivisi iki kigo kizajya gitanga ku rubyiruko harimo kurwigisha imyuga n'ubumenyingiro hamwe no kwifashisha ubusitani bwacyo mu birori bitandukanye iki kigo hamwe n'ibikoresho byashyizwemo cyujujwe gitwaye miliyoni 125 y'u Rwanda na Croix Rouge y'u Rwanda ariko n'ubundi ibi bikorwa ku nkunga ya Croix Rouge y'ababirigi Irwa Isengwe TV One mu karere ka Rwamagana arakoze cyane nahanga rero dusoreje aya makuru ndabashimiye mwese abo twabanye nshimira n'itsinda ry'abanyamakuru ba TV One twafatanyije kugira ngo tubagezeho aya makuru ameze neza genda rero pusengabo ikizere mugira ibihe byiza.